ibiganiro tukugezaho, niba wumviza inama tugwara icyo ziri kugufasha, twandikire kuri nimero nakubwiye 0788 gatatu zikurikiranya ari 5 hagaheruka 9. Iyo ni WhatsApp. Umbwire ati kuri iki kibazo cyo kwikinisha mfite umwana yarananiye, kuri iki kibazo cyo kutagira ubushake mu buriri uwiwanje ibyo bintu ntabikozwa ntabyumva, nzagukorera ikiganiro akantu k'iminota ingahe nkaguka mugezeho mukumvane, turushaho kubaha inama, turushaho kugenda dusa n'ingo nyinshi, turushaho kugenda tugira amagara mazima. Nimero ni 0788 gatatu zikurikiranya ari 5 hagaheruka 9. 0788 gatatu zikurikiranya ari 5 hagaheruka 9. Dukora iminsi yose uretse ku munsi w'isabato, indi minsi yose kuva ku isaha y'isa 3 ya mu gitondo kugera ku isaha y'isa 10 y'umugoroba. Turabasuje mwese ubwo tubana ikaze mu kiganiro cy'ubuzima, turebera hamwe byinshi bitandukanye byiganjemo ibyafasha bw'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Twizeye ko umeze neza kandi mukomeje kugubwa neza. Njyewe nitwa Manzi, ariko kandi ntabwo nijye muri studio, ndi kumwe na muganga Nkubito ugiye kudufasha gusobanukirwa byinshi bitandukanye byiganjemo ibyarengera bwa buzima bwacu. Ikaze muganga Nkubito mu kiganiro. Murakoze cyane Manzi, abantu turabaganiriza byinshi bitandukanye byagufasha kugenda umererwa neza ku bigendanye n'uburwayi bwa hato na hato. Turaza kuganira cyane ku burwayi bugendanye n'imyororokere muri rusange, aho benshi bagiye babitubaza, hanyuma tuze no kugaruka kuri ya mibe ndetse na infection birumvikana. Hari benshi bagiye bakoresha umurongo wa studio batubwira ko product ya 5SS yabafashije cyane. Dufashe dusobanurire n'abatayizi bamenye ngo yabafasha iki. Birumvikana cyane iyi product ya 5SS ni 5 sexual solution, ni produit iva mu Misiri dufite ibasha gufasha abagabo bafite ikibazo cyo kurangiza vuba, ibibazo byo gucikiriza, ibibazo byo kwibura nyirizina muri iki gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina, ibibazo byo kwisanga igitsina cyaragwingiye, mu byo kuri kwikinisha n'ingaruka zabyo, ndetse n'ibibazo bya prostate cyangwa se kugira ibibazo byo kutarangiza. Ibi bibazo byose iyi produit ya 5SS cyangwa se 5 sexual solution ku bagabo irabafasha mu minsi 3 n'impinduka, mu minsi 8 ni igisubizo cya burundu. Iyi produit iri kuri promotion y'ibihumbi 11 muri iyi minsi 2. Dushobora kuyikohereza aho waba uherereye hose mu mujyi wa Kigali cyangwa se aho waba uherereye hose mu ntara zigiye zitandukanye. Amagence yose turakorana ku buryo iyi produit ya 5SS kugeraho. Hanyuma rero ku bakeneye kutugana dukora hano mu mujyi wa Kigali, birumvikana uraduhamagara ukahagera nabwo nta kibazo. Hari abantu usanga bari kure, unyihanganye guca mu ijambo gatoya. Hari abantu usanga bari kure bagiye banatwandikira bati ko ngiyewe ndi kure, nababona gute produit yanyu. Reka duhere kuri abo ngabo b'ubushize batwandikiye batubwira bati mutwuze umurongo wa telefone, ubwo bandikaga ku murongo wa studio. Noneho dukomeze n'abandi nabo dukurikiye bwa mbere nabo tubasobanurire. Umuntu ukeneye umurongo wa telefone wumvise 5SS nicyo yamufasha araza kubabona gute? Birumvikana cyane, nimero ya telefone ni imwe kandi biri kuri WhatsApp cyangwa se igihe cyaricyo cyose waduhamagara ni 07 96 96 14 74 75 45 47 07 96 14 75 47